urumva naguhereza urukundo man, urukundo ni ikintu gihagarara ibintu byose biri kuri isi. Ngiye waho kugira ngo umpe amafaranga unyime urukundo, wampa urukundo amafaranga ukayihorera. Ku buryo Jolly yarya ibijumba, yarya ibijumba se nawe mugahuriye hajya buri Imana yaremye inkoko kugira ngo zigire gute ko ntarabona iyo batatse, ariko igihe twahura aho twahurira hose ntitaye kirimo uko yabimeze kose. Nzi neza ko ukuri kwanjye kwatambuka. kubeshye ni iki cyakumaza ubwoba ku buryo nyine wumva wajya kwitendeka kuri Jolly? Zuba riri hanze aha kandi twizansubiriza igihe gikwiye. Imana nigusubiza urumva Jolly akaguha urukundo, zahita mba profete. Zahita mba profete. Uzahita uba profete. Aha none ngeze ahantu naje kumenya ko kubera gukunda Jolly byarangiye unafunzwe. Man ndavane no way. Nyine ako nubwo narishe nitushima Imana ko nta dosiye mfite muri leta. Nahise ntaha nyine badakoze dosiye tu. Reka nkwifurize kugira ibihe byiza cyane aho uri hatandukanye hirya no hino ku isi ukurikirana ibiganiro bya Leya Entertainment. Nitwa Leandre niyo mugabo, call me no hate, aho uri hatandukanye. Nizera ko umeze neza, abatameze neza cyangwa se barwaye namwe nizere ko Nyagasani araza kuza kubyoroshya mukamera neza. Aha nicaye hitwa kuri Uncle's Restaurant, n'ahantu heza cyane ushaka kuba wafatira amafunguro mu gihe ushaka kurya ibiryo bimeze neza cyane kuri specialite zabo kabisa zimeze neza. Ni hano muri Feruje za Kicukiro ujya Saint Joseph. Andi makuru ngufitiye meza nuko niba ufite business yawe, ukaba ufite business yawe wifuza kuzajya ukontorora uri mu rugo, ubwo ndabwira abantu baba bari busy bafite business nyinshi, ushobora kuba uyu munsi wifuza kumenya ibintu biva muri stock yawe, ibyinjira, yacurujwe, ibintu byose uko ushaka kubimenya. Ibyo byose ushaka kubimenya ndabizi neza ko ushobora gukurikirana business yawe nyine ebana aho uri hose utitaye, kuko ndabizi neza abantu benshi bifuza nyine kuba bakontorora business zabo, bakifuza kuba bamenya byinshi byasohotse, abakozi baperforminga bate, ibyo bintu byose nkubwiye mu minsi mike ndaza kuza kuba ndi kukubwiraho neza. Ariko niba ukeneye kuba ibyo byose wabikora ukamenya uko business yawe ihagaze utari mu Rwanda, ushobora guhamagara nimero ushize guteranya 250 788 30 63 58. Iyo nimero baragufasha kugira ngo bagufashe gukurikirana business yawe imeze neza cyane. Evan ubundi byitwa Paybill ni uburyo nyine bwo kuba wakontorora yaba coffee shop, yaba restaurant, buri kintu cyose nyine ufite cya business bakora system igufasha gukontorora ibyo bintu kandi bikamera neza. Nkuko nabahaye ikaze rero, imbere yanjye kuri kamera hari umusore nagize amahirwe yo kumenya nyuma yuko ntangiye ibiganiro byanjye, arambwira ati ndifuza ko tuzakorana ikiganiro, mfite inkuru nshaka kuzakubwiraho undi muntu atarakoraho. Ndavani wawe iyo nkuru simeze ite? Ayimbwiye numva ko kwa mugani na byiza ko nyisangiza abakunda Leya Entertainment. Reka nguhe ikaze kuri Leya Entertainment. Urakoze cyane kuri Leya Entertainment, fresh kabisa. Meze neza? Ndashima. Yego, uratangira ibwira abanyarwanda. Amazina yanjye nitwa Tuyishime Eric, ariko hari benshi batazi ayo mazina ahubwo bazi King Saba cyangwa Patron Saba. Yego, Eric bundi ni muntu ki mbere yuko tugana n'ibindi byose? Umuhungu ushima Imana. Umuhungu ushima Imana n'abantu bakeya muri iyi minsi, gushima abantu benshi biragoye. Yego. Okay, Eric ubusanzwe akora iki? Urebye nta kazi katari, si akazi ka leta ndikora, ariko ndashima Imana tu. Nkora ibijyanye no gusudira. Gusudira? Yego. Ubwo agafaranga karimo ko kurya nyine gatuma uticwa n'inzara tu. Katuma utaha umusikamo. Naho se ibijyanye bavuga ngo abasore b'i Kigali ngo nta mafaranga ngo nyine ngo yatuma barongora ngo nyine ngo nayo kubaho, urabona uzarongora? Oya, nzashaka naho kurongora bwo bivugitse ukundi. Uzashaka se? Nzashaka cyane. Agafaranga nyine urumva agafaranga karimo, abandi twe twarayabuze kuba twabikora. Rega buriya urebye nta muntu abuze amafaranga, ahubwo habuze icyatuma ayo mafaranga yegeranya akaba amafaranga, akava ku gafaranga n'agafaranga urebye twese turakagira. Oh yes.
turakagira eh ikibazo ni ekonoma ahubwo tugira kuri ako gafaranga kugira ngo kaba amafaranga ubusanzwe Eric yize ibijyanye n'iki usanzwe rero nize construction n'ubundi ntabwo nigeze njya kure yabyo urumva n'ubundi biri hafi yabyo okay tugiye kuganira ubushize unyapurucinga warambwiye uti njyewe ndi mu bantu bakunda showbiz banayibamo cyane hari n'inkuru nifuza kuzagusangiza ariko ndavuga nti wayi tutaza tukayisangiza abanyarwanda bakayumva buriya buri kintu cyose cyangwa se story yose uzajya wumva igigira ikigusigira mu buzima kuko hari impamvu iba yaje aha ngaha rero kuri Rare Entertainment duha ikaze buri muntu wese ariko ufite story ifite icyo yigisha uwo muntu warambwiye uti mu bantu nkunda mu buzima bwanjye nkunda Jolly crush mukuru aratuma abakobwa b'i Kigali n'abashaka ni crush mukuru by'indani bro iyo uvuze crush se mwe kabyara mwe umusuderi na Miss ako se gute oya ubwo uvuze ngo umusuderi na Miss ntago byaba bivugitse neza oya tubyitego iki Mr na Miss udira akamaro uko nanze kujya mu ryari ryanjye ariko rira rya Mr ese ubwo wigeze uribona ari bose barabihagaritse nyiraryo yarabuze ubwo ryari ryawe mboneka buriya nta muntu ari kubihagarika ari confidence iyo rihagarara bari kuvuga ati nyiraryo yaribonye reka turimo yereza confidence kanumva zirenze numva ngo babuze Mr barihagarika barebye abana n'undi bintu nta bivana naho bigana nyiraryo kwitabira nta na gahunda afite yo kwitabira ubwo reka tubyite Mr na Miss Mr na Miss ubundi kugira ngo ikintu kijye kubamo haba ari impamvu byaje kugenda gute kugira ngo utangire ukunde story ukunde Jolly nyine duhe story nyine uduhere mu mizi kuru byagenze buriya rero gukunda ni ibintu byizana noneho kuri njye bikagorana njye ntawe nyapfa gukunda nyine kubera inkundo njya mbona hano hanze mbona ari ibintu biri stress ngiye ntayibonera time so rero byarizanye ibintu bitigeze biza kundi muntu ari we wese ako ubwo byazaga nyine byaje urumva ni ibintu byaje bitunguranye yego gusa byatangiye 2016 yego 2015 gutyo mu kwa 12 bishyira mu kwa mbere numva mu kwa kabiri nibwo yahawe ikamba ndakeka yego 2016 aba ni mu kwa kabiri ndabyibuka gutyo mu matariki 20 na 10 yego ndabyibuka nyine byatangiye nkurikirana zira road show za Miss Rwanda ndazikurikira kuko nakundaga nyine ibintu bya entertainment nari ngifite time mba ndi mu rugo naba nari ku ishuri nkaba ndi imbere ya televiziyo ari byo bintu ndi kwirebera ahantu hose ndi kuri social media so nirushanwa nyine nakurikiranaga cyane kuko nari mfite time muri kiriya gihe byatangiye nyine mubona nkunda ukuntu asubiza aba judge nta gihunga ari umuntu nyine wifitiye confidence yego nkagende umukobwa muto y'urubavu ruto nara confidence afite nkumva nyine hari ahantu ari kunkora tu nibwo nafashe umwanya uhagije ndamukurikirana ntangira no kumufana byatari ku ishuri abantu akaba ari umuntu mba mvuga tundi ngo niwe Miss dukeneye yego biba amahire rero ababonye ikamba ndakomeza ndamukurikirana buri detail yiwe yose yakoraga yose buri kimwe cyose cyamuvugwagaho cyose cyangeragaho ni iki kintu cyatumye wumva gukunda Jolly kurenza uko wakunda abandi bakobwa batwaye ikamba rya Miss Rwanda cyangwa se bari muri Miss Rwanda nyine ubundi ubusanzwe nari umufana ariko wa mufana w'indani ku buryo binashoboka habaye hari fan base ye runaka iri ahantu runaka nari kujya nkayiyobora n'uwayishinze ari kubona uburyo mfanamo akavuga ati niho ku ikamba ryo kuyobora ako nyine so iyo fan base ni yabayo ngiye narakomeje ndayigira muri ngiye nyine ba muri ngiye imindani ikintu rero cyankuruye ubwira saga ya Kid yatezagamo na Miss East Africa yego ndakeka ari we munyarwanda wa mbere waba warateguye ikintu cya danje hanze y'igihugu kikaba success nubwo wenda bitaje kurangira neza ariko yari yabigerageje biranagaragaye byo kumugaragara ntago ari nk'abandi njya numva babikorera mu gipfunsi yego
so rero njye noneho kuba ari n'umukobwa noneho wabikoze igihe ni ibintu byandenze tu birandenga numva muri njye nyine n'ikintu cyatari mbura uburyo mbifata nyine ndavuga uyu mukobwa ararenze kabisa. So ubwo rero yagiraga muri rasaga ya Kid uburyo yayitwayemo ni ibintu ngiye byanyubatse cyane, mbona ari ibintu n'isomo dukwiye kwiga n'abahungu n'abagabo twese muri rusange. Kubona umuntu ajya muri saga nk'iriya amagambo yamuvuzweho nta muntu ndakeka nta muntu utayazi. Yego ushobora kuba ari we muntu muri kiriya gihe watutswe cyane wanzwe cyane n'abantu benshi uramukunda. Imana ngiye buriya nkunda umuntu abantu bari kwanga kubera igize ngiye ndabanza nyine mbere na mbere ndabanza nkareba se uyu muntu ari mu wuhe murongo. Yego abanza kuko buriya abantu hari ikintu nabonye abanyarwanda muri iyi minsi tutitaho social media. Social media niho ubonye abantu cyane cyane nk'ibintu bera kuri Twitter niho ubonye nk'abantu 4-5 batwitinze ku muntu bari kumushitinga. Yego abantu twumva ko uwo muntu ari icyago cyangwa se ari ikibi nyine tudakwiye kumwitaho tutagiye gucukumbura ngo tumenye ukuri. Iyo ukurikiranye neza ugasanga uriya muntu abantu barenze 4-5 bari kumeshoninga y'ikibi akenshi usanga uriya muntu aba ari mukuri. Sure usanze se atari mukuri nyine okay birashoboka nanone ka yaba atari mukuri ariko akenshi nka 85% uriya muntu aba ari mukuri. Ngiye rero narabikurikiranye detail kuri detail akantu kose ku kandi. Yego yenza gusanga mutesi jore bari kuvuga rwose ni inzira karengane usanga n'umwere cyangwa nuko umukunda man. Oya man icyo gihe nari umufana man nari ntaramukunda bya danje ako nyine kari kugenda kaza ndwana nako gusa kari kataraza tu kataraza ariko kari kagiye kuza none nibwo kahise kaza fresh. Yego noneho kirenga umufana koko cyako timirarimbuka. Okay mbere yuko wenda nza kujya ku bindi bintu nshaka kubaza kuri Jolly uraza kuza kumbwira ibintu bitatu ukunda kuri Jolly apana umukundira ibintu bitatu kuri we ukunda. Wijya kuri man afite physical appearance sha cyakora bindi ndumva twanabyihorera cyo kirahagije kumenye hari ukuntu ujya hakurya mwa akareka ubwo suzi mvuze ahubwo bavuze abahungu twahumvise irafize irahenze bro ngiye nta akareka ntago ari ahantu wapi ako si nta no gutsobanukiwe kurushatse kuvuga ariko none wowe uruvuze he? Yes aranyandongo nese nyandongo kujya bisabiza no gatari visa ariko hari izindi dépenses zirahenze ahubwo kure niyo warushatse kuvuga. Kuba ushobora gukunda Jolly si gitangaza kuko ni ibintu bibaho cyane kandi ni ibintu mu buzima iyo ari mu rukundo kuko twese tugira urukundo buriya ahubwo biterwa n'ukuntu dutanga ndetse tunakira urwo rukundo twahawe. Jolly uyu munsi ntekereza ko mutarahura. Wapi naramubonye ariko ntago twahuye tu. Wigeze ugerageza kumwaproachinga biranga? Man ushobore kuba ninjye muntu mwandikira email nyinshi mu cyumweru cyangwa ku munsi. Na email urayifite? Ndayifite. Sure akaba ataragusubiza? Shana garansubiza. Oh yes. Natangiye kumwandikira 2017. 2017? Yego. Nibwo atangiye kumwandikira. Kugeza n'ubu ntaragusubiza? Wapi nagaransubiza ariko ndabyizeye ko azansubiza tukanazansubiza mu gihe cyanyacyo. Ntago igihe kiragera. None usasa ikibazo mfite hagati aho ngaho. Jolly umukunda nk'umuntu umufana cyangwa umukunda nk'umusore? Yabaye person. Ntago bikiri ubufana. Ntago bikiri ubufana. Mutima kabisa. Tujye tuvugisha ukuri abantu byarenze ubufana tu. Umukunda nk'umuntu wakubera girlfriend cyangwa umukunda nyine nk'umufana biri aho ngaho kuba ukunda umuntu uzabusanzwe? Ari umugani mu Kinyarwanda bajya baca ariko reka mwihorere. Hari abantu bahuriraho bakamvogera. Kandi iyo mvogereye upfa mbere yuko mvogera. Nyine bikunze tu nzozi zikaba impamo mu rwo rwego mbyifuza. Urumva uri confident ko wa maintaininga Jolly? Tari confidence muri iki gihugu ntago waba. Ko ndi kumva mfite ubwoba. Ntabwo nta muhungu wagize ubwoba imbere y'umukobwa. Reka buriya
tujye tuvugisha ukuri na Kigali Boss Babies bari ureba rwose na abakobwa beza bafite amafaranga abahungu n'abagabo barabatinya ariko ngiye umuntu batinya mba mbona ntazi rese eri waronguru nako washaka umugore ukurusha amafaranga ndetse naba nshatse amafaranga cyangwa umugore none ko bajya bavuga ngo umugore ufite amafaranga arasuzugura agusuzugura bitewe nuko wamwiyeretse okay ashobora kuza buri hari ikintu abantu tutazi uri umuntu ufite amafaranga agwa opportunity zo gushaka nawe amafaranga cyakora kumushaka yandusha bikarangira nanjye ndi kuyamurusha inzira zo gushaka nawe amafaranga nkana yamurusha none no atayiguhaye se atayimpaye ntago ari ngombwa rega ngayime kizima ngiye nuko mfite ibitekerezo cyase mfite n'intumbero zo kuyashaka rero igihe cyose wahuye n'umuntu ufite amafaranga buriya kugira ngo ngiye umpa amafaranga wama inama z'uburyo nzaho nayakura n'uburyo nayakoreramo kuko baranavuga ngo aho kumpa ifi nyigisha uko bayiroba iyo wigishije umuntu uburyo abona amafaranga ntabwo agaruka ngo gusa amafaranga ahubwo nyine ajya kwishakira amafaranga rero nanjye nubwo narindira akambwira ngo bayashaka gutya wapi ngewe ubwanjye ni ugufata agakayi nkandika cyakora nkajya ndeba inzira anyuramo gusa zonyine byonyine gusa nta kindi kintu none se wigeze byibura se umubona amaso ku maso imana naramubonye maze kumubona nka kabiri harimo atari gatatu naramubonye wigeze ugira amahirwe yo kumuvugisha man inshuro zose nagerageje kumuvugisha rero ibintu byambagaho ntabwo byabaga ari sawa utambwira ko abashinzwe umutekano bakwigizagayo burangiye ku muntu mfana nta bonsa yantangira tu twakora ikombo ngufana ntabwo bonsa yantangira bwa mbere ubona hari hehe sinzi ko ari ngombwa kuba natangaza gusa hari ahantu yari ari kumwe na Knowless nuriya mama ukora kuri televiziyo Rwanda ubwo ni uriya inshuti yawo ni Bibio ni Gloria ntabwo nibuka ni Gloria yego ni hagati ya Gloria na Ejidi Bibio ntabwo nibuka ni Mukamabana ariko ndumva ari Gloria Mukamabana yego bari batatu yego ahantu nari ndi gukora nyine gusa ariko nari ndi hejuru y'inzu tu ubonye hejuru y'inzu nari ndi hejuru y'inzu n'uwo mwana nagiye kumanuka mbura urwego wese ntiyari buhanuke nari ngiye gusota nuko nasanze ahangiye gusimbukira umucanga bawuyoboye washizeho nyine ndavuga ati igihe cyabyo ntabwo kiragera tu ariko tuzabonana ndabyizeye tuzabonana kandi I believe ko ibiganiro tuzagirana bizatuma nawe mfana wumvise umeze utiri hejuru ubwo urumva uri hejuru y'inzu ubonye crush wawe ese numva ndi mu ndege nyine nabashije kugera ku butaka nabuze parachute ngo manuke shambise nikiza ko ari buhanuke man guhanuka nyine habayeho kurengera ubuzima akundi nari buhanuka kuko ngiye nagiye kumva numva umuriro uramfashe numva izuba rirarenze imvura itangiye kugwa ibintu bibaye n'ibiki noneho man mu mateka yanjye nta mukobwa ndakunda biri crazy wapi ako nyine we yatumye mba crazy mu minota mike nabashije kumu namuwe man ndasanga wapi kazi karahagarara avuga so bahamagare ariko ndaceceka nyine ndabipfana nk'umugabo nese yumanuka ukamusanga hasi kandi narabuze urwego man nagiye kumanuka nsanga nyine wasanze urwego barutwaye yo uwo mupiti twakoranaga nahise mwirukana indanje ubu nonaha ugize amahirwe yo guhura na Mutesi Jolly urumva ni umuntu ukunda ni n'umuntu wumva nyine mu nzozi zawe utekereza kuba wahura nawe mbere yuko umbwira icyo umwifuzaho ni irihe jambo wamubwira muhuye jambo rya mbere ntabwo yatukomereza aho urashoboye cyakora irya kabiri ryasa nk'iringora mu gutoranya mu magambo kuri menshi ariko irya kabiri namubwira man ntabwo ati ntabwo usanzwe ubwo irya gatatu ryaba irihe irya gatatu
umva gufata amagambo igihumbi umwana ugakuramo atatu ntabwo byoroshye. ubu ufite nk'amagambo igihumbi wumva nyine wahitubwira. Igihumbi ni urugero, kandi urabizi ko akenshi ibintu dutangaho urugero nyine iyo utanze urugero ibisigaye biba birenze urugero. Yego. Ubwo nanze urugero ko ari igihumbi ariko bishobora kuba ari nk'ibihumbi. Okay. Ariko icya gatatu mana nabwiye ati sha mana yakuremye ititangira itamatu. Cyakora icamaki binde no bimbaje nago uzikuri kwivuga mana ngita mbona na emotions zirimo ziraza. Aya na man je byatangiye no bari blague. Oya mana nago njyenera blague tu ntago njyenera blague ku rukundo. Nukuri ko imana ngiye urukundo rurababaza mana. No kubeshya byatangiye nyine mbona ari blague. Ngira ngo nukumbeshya none ndabona noneho aho bigeze nyine muragenda baseriye noneho. Ahubwo reka tubitangire bitararenga. Bo Jolly ntabwo nakwizeza ibintu byinshi wenda ko naguhuza na Jolly ariko nzagerageza ibishoboka nanjye ndebe ko nazamwaprocinga akemera ko mushobora guhura ariko ugeze uvuga uti ntabwo nifuza ko yampa amafaranga ahubwo nifuza ko yanyereka inzira y'amafaranga. Nicyo wifuza ko ntabwo nifuza ko yanyereka inzira y'amafaranga. Nyine inzira y'amafaranga sibaho wapi nta nzira y'amafaranga ibaho ahubwo inzira yo gukorera amafaranga. Kandi nabwo ntabwo nayimusaba. Oya nimangiye ntabwo ari ibintu nyine ntasaba umuntu. Niba numva kuko ndi umuntu w'umugabo ufite vision. Yego. Gute njya gusaba umuntu ikintu. Oya. Ahubwo we angiye yanyemereye tugahura tu. Hari ibintu hari amasomo menshi namufatiraho nashatse gutangaza. None se ubwo n'urugero niba utamusaba amafaranga ni ikihe kindi wamwifuzaho kitari ugutuma wowe ubona amafaranga? Kuganira nawe cyane ku bintu byerekeye business. Byerekeye business. Nuvuga ngo urifuza ko okay ubwo n'urugero murahuye arakubwira ati noneho ugiye kunsaba ikintu kimwe muri byo ndakiguha hagati y'urukundo na business. Rukundo rurahagije business iriza. Waguhaye urukundo business yayikwima. Urumva byashoboka man. Zikuri seriye man. Okay, for example sibyo? Man uri umukobwa cyase okay ndi umukobwa ndakize sibyo? Yego. Bindemo kugukunda koko. Ndagukunze. Urumva naguhereza urukundo man. Urukundo ni ikintu gihagarara ibintu byose biri kuri isi. Ngiye waho kugira ngo umpe amafaranga unyime urukundo. Wampa urukundo amafaranga ukayihorera. None urwo rukundo rudafite nk'amafaranga urumva wamutungisha iki? Man buriyo mukundanye ibintu byose birashoboka bro. Ku buryo Jolly yarya ibijumba. Yarya ibijumba se nawe mugaburiye. Harya buri Imana yaremye inkoko kugira ngo zigire gute ko ntarabona iyo batatse. Inkoko buri Imana yaziremye ngo bazitake ko ntarabona iyo batatse. Wapi man. Kandi rega n'ibijumba buriya ni bimwe mu biryo byiza. Buriya bitabaho ntabwo bamwe tuba twarakuze. Cyakora. Kandi none gisekeje man abantu twari ibijumba nitwe twakuze neza. Ari mu gatimba muri kumwe. Ubu se wamucikana abasore b'i Kigali? Abasore b'i Kigali abantu babacitse ukuntu bangana. Twarakaye man. Ntabwo babizi. Abasore b'i Kigali man nta kigenda. Oyazi. Akareka. Uravuze ngo twarinaniwe. Oya ariko ntago hari kote imwe bwo mvuze gutyo ahako ku yindi oya tamfata nabi bakajya banera imishugujugu. Ako nyine man byashoboka byose. Mana ntacyo yakoze ngo cyange. Nta n'ibyagiyemo ngo bipfube kandi byose byahiye neza. Ko ndikumva eri ubungu ko mfite ubwoba ko uramutse uhuye nawe wahita ubura ikintu umubwira. Man njye ntabwo njya mbura amagambo tu. Ntabwo nabura ikintu namubwira. Ubwo mbuze icyo mubwira ni uko ibyo ntekereza byose byaba ari ibihuha. Ariko igihe twahura aho twahurira hose ntitaye kirimo uko yabimeze kose. Nzi neza ko ukuri kwanjye kwatambuka. Sure. Confidence mfite ntago nzaruzikura. Tigira confidence nakubwiye Kigali no ubundi turetse kubeshye ni iki cyakumaza ubwoba ku buryo nyine umva wajya kwitendeka kuri Jolly. Zuba riri hanze. Ariko nta nubwo man ose arakanganye se. Arakanganye. Ntakanganye ariko none se man hari gihe umuntu kubase
nturiya kumugeraho ni nkuko navuga ngo ngiye kurota Beyonce ngo namugeraho kurota Beyonce cyetse ubwo bunyujije muri za nzara wari ugiye kumbwira mu kanya oya ariko aho urumva aho ngaho waba ugiye gukora cyaha nyine kibujijwe muri ya mategeko 10 y'Imana cyo kwifuza ngiye ntago nifuje noneho kurumva Beyonce ni umugore w'abandi ngiye nifuje umukobwa ariko n'umugore w'abandi ngiye nako sinanifuje oya ndasaba ngiye Imana ariko iransubiza tu iratinda ikansubiza kandi izansubiza igihe gikwiye Imana nigusubiza urumva Jolly akaguha urukundo zahita mba profete zahita mba profete uzahita uba profete Imana nigusubiza urumva ikaguha Jolly nk'umugore nzahita nanjye ntangira gusenga zakanyarira nzahurira niba utaratangira gusenga tangira wihebe byararangiye oya baze nutangira kwisenga ari uko ubonye ibyifuzo by'abandi byaciyemo ntago yakumva ko ugiye kwiga ubu ntangire reka ntange icyifuzo oya senga utagendeye ku byo nkubwiye usengera ibyawe n'ibyifuzo byawe utagendeye nyine ku byo nkubwiye tu none se irasubiza aha none ngeze ahantu naje kumenya ko kubera gukunda Jolly byarangiye unafunzwe byagenze bite story ndende long story man njye ubundi ntakubeshye byatangiye numva nyine ari blague ariko noneho umaze kumenya ko wanafunzwe kubera Jolly man ndavane no way man nyine ako nubwo narishe ndashima Imana ko nta dosiye mfite muri leta nahise ntaha nyine badakoze dosiye tu nyine urumva bwari ubwa mbere bari bamfunze kandi nanone nyine usanga ibintu bari bamfunye ni ibintu biri crazy kandi ni ibintu byari byabaye hagati y'umushuti wanjye umuntu tutigeze tugirana ikibazo tudafitanye n'ikibazo tudateganya no kugirana ikibazo nyine byabaye ari ibintu byihuse bite binarangira mu buryo bwihuse ariko ngiye byanze kumvamo byihuse byagenze bite kugira ngo ujye kwisanga wafunzwe muri cya gihe nyine mubwira n'ubundi igihe hari hirasaga ya Kid yego hari umushuti wanjye yari ari kumwe n'undi mushuti we yego twari dufitanye promote ahantu twagombaga kujyana yego no ahantu twagombaga guhurira bahageze mbere yanjye yego ngiye ntindaho gatoya ariko kubw'impamvu bari baje utuntu nari ndimo yego aho musoreje rero kugenda bageraho ndi kuri phone nsa nk'uhagaze hari hirya gato bo bari nkaha nyine hagati harimo nka metero nkeya yego ku buryo ngiye byo bavuga mbyumva ako bumvaga nyine ndi kuri phone nabyita ariko iyo baza kumenya ko ndi kubumva bana bari no kunsaba n'imbabazi bagapfukama ako nyine wagiye kubona mbaguyeho to gutyo direct no bari barimo baravuga nyine kuri Jolly numva bari kumukora analize bamwatatse man basambaguje ndi kuri phone no baravuga ndihangana ndongera nigira hirya ngeze hirya numva mu mutwe uranze ndongera nsubira inyuma ndagaruka hamwe nari magaze numva story bariho numva Jolly baramuvuga man umuntu twavuganaga twe turi no muri deal z'amafaranga ese mubwira ati nkizi iminota mike ngira utuntu nkurikirana hano man wiseka bro nizi turuta ngira ikintu nkurikirana hano nawe uko nkubwiye ko namwe nizi iminota mike utuntu nkurikirana gato yari na boss icyo gihe yewe yari agiye kumakaza arambwira ati ntaribe agikupa yakupye n'abagezeho ndabaza ko man Jolly muri kuvuga yakoze iki man nise nawe yitabye ngo man ngura mukobwa umugambanyi iki n'iki warabyose abiri inyuma nahise mushingira kuki mufitiye proof barengera uburyo mwafata umuntu mukamwita umugambanyi ubwo icyo gihe tari ngiyeyo naye maze kuba umucamanza ndi n'akanyundo umutipa baravuze gakungu ubona ngo Jolly ngo nyuma ngo yuko ajya si za borse zabaye nyuma yuko amaze gutegura Miss East Africa ngo nyuma yuko ngateguye ngo Miss East Africa ngigaferinga ngo urabona adashaka gushimuta Miss Rwanda ahubwo amaye muri ibigorye nose ubona gushimuta Miss Rwanda byasaba guca mu nzira amaye zo gufungisha abantu kugira ngo man ngura mukobwa ngo ni umunyabwenge hata ariko ako kantu k'ubunyabwenge ushyizemo reka tubanze tukaganireho niba ari umunyabwenge wumva kuko yafata time
n'ubwenge bw'akabupfusha ubusa kajya gufungisha umuntu. yego Ubwenge bwa mbere ni ukumenya uburyo unyuzamo ibintu byawe bikaba success. yego Nta muntu hohoteye, nta n'ubangamiye. Rero ubwo bwenge yakabukoresha akabitekereza. yego Ese ushingira ku cyumwita umugambanyi rero aho makuru urayafite ngo yameho neza ngo ushyigikire. Nyine abajama numva bagiye kurenga yangura mukobwa ngo nubundi gukuva ngo yaba misi ngundi se ngo niki yakoze ngo ugeranyije n'abandi bakobwa. Ati bro aho ngaho ntago turajya imbezi. Abajama nyine bangisha impaka baransa zumva bari babiri baragusaza ko ntago nzi nyine ahantu nakuye ikintu. Nashidutse nyine mbona umuntu aryamye hasi ari no kuva amaraso. shuwa Nanjye sinzi ikintu namukubise nari isa naho ndakimenya. Niba ari ingumi banamukubise ku rukuta, niba ari ntago mbizi kuko nta cyuma nta kirahure nta kintu na kimwe nayo mfite mu ntoki. kandi yari inshuti yawe. Umuntu twakoranye. Bro ko numva Ni birenze. nawe inshuti nigeze, ni nawe inshuti ngira kuri iyi si, nta wundi muntu. Ngende umwe mu bantu buriya nziranye n'abantu benshi ariko mfite inshuti nkeya. Uburamukubise ubonye aryamye hasi muri ava amaraso. Byatari yanahwereye ahubwo kandi atari byo kwipfusha biri seriye. Kunjye sinjya ndwana ariko iyo ndwanye karava. None se bro ko numva byari bimaze kurenga. Ariko nibo nyine bari bakizemo ibisazi to. Bari mbigambiriye. Iyo mbyibutse bro ndababara. N'undi muntu tuzahura ari kubivuga. Ibona ambulance hafa. Ndababuriye kandi. None se gukubita no gukomeretsa nano iyo bijemo ntago bari sawa. Ariko urumva man biterwa n'inzira byanyuzemo. Hari umuntu ukujya mu bwonko ukumva nicyo kintu akeneye niyo umushoboye. Wabinoza amategeko agakora akazi kugira ngo akubangamire. Ngiye uranikomera nyine kujya ukomeza umbangamire. Hari inzira nabinyuzamo nkahita mbyoroshye. Tambinyuzamo. Ubwo uramukubise arahwereye ri hasi. Byaje kurangira gute? Wamujyanye kwa muganga. Je urumva mu gihe nari ndi kwibaza ibintu bibaye uburyo ibyo bintu bigenzemo. Tayari aho hantu hafi hari abasekirite byiye kubona mbona nyine bahageze. Mu gihe byibura no gushaka ndi no kwisaka mfata phone ndebe uko nahamagara byibura wenda n'abavandimwe biwe bari aho hafi bari n'izindi nshuti ziri hafi kuko ntabwo twe turi kure ya karitsiye. Nyine nagiye kubona mbona Rivani yatetu ya police. Baba baragutwaye. Iyo barantwaye. Ako mukuntwara ntabwo banyambitse amapingu. Wapi? Kuko basanze ntawe ari wanyweye. Nta kibazo na kimwe twaye dufite. Yego. Nyine baraje basanga ni ibintu biraho nanjye ubwanjye babona nyine nabaye nk'umusazi ntabwo ndi kumenya ibintu bya ukuntu nyine byagenze. Nanjye babona nyine byandenze tubona ko ari ibintu ntaringambiriye. Yego. Kandi babajije n'uwo muntu wari uravuga ati ni inshuti ahubwo ni impaka bapfuye. Aramukubita. Birabaye nta nubwo banarwanye. Nta mirwano yabaye bitunguranye ni geste ibaye mu masegonda kuko nabo basekirite baharabuze ati bari kuganira. Tugiye go umwe aguye hasi ari kuva amaraso. Muko nyine barabizi na bagisanga umuntu aryamye hasi ariho biri inyuma. Ayizi nandi mikino. Arambye ati nta kimwe no tukwereka aho jya kubitekereza uri. Ngiye kudusobanurira. Tumbomba ndagiye nyine bandaramo baracyanirirwa mu bana no kwakira ko ndishiye numva ni ibintu byatari. Mve ngo mu minsi 3 gutyo 4 nahamaze. Navuye n'amazi aho ndangwa ntarajya no kuri toilette. Ngiye kwakira ko ndishiye numva byari ibintu bya danger. No kwakira ikirego mfungiye natekereza ko ari ikintu cya danger. Numva nyine nta na gahunda yo gutaha mfite tu. Yego. So nibwo naje kumutuma abana baga kabisa bro mbabarire ko byagenze urakuzi nta mugambi nari mbifitiye nta kibazo mfitanye nawe. Gusa ntago nkugora nkubwira ngo uzumfunguze reka manirwe ikosa nakoze. Ariko byibura nzasanga warambabariye. Ugera kubabariye? Ahubwo niwe muntu waje kuri polisi kunsabira ko bamfungura sinongeye kuraramo. Wow. Kuko yazanye na mama we ndabyibuka. Yazanye na mama wiwe nyine baraza kuri polisi ibintu bya danger man. Nyine
kuri polisi babanza no kubyanga avuga umuntu wakubise akanakomeretsa agomba guhanwa nyine we wumva nk'umuntu ngiye nayo nabikoreye ntabwo bari bwange prof ariko ba yego twari inshuti atari imwe byo kwiyerurutsa bizwi na buri umwe wese mama we wabizi ko turi inshuti atari bwa bushuti bwo mu mayibo ahubwo ari ubushuti nyabwo nyine mama we nyine avuga ati wapi byabaye nyine n'izampaka z'abana n'insoresore gutyo nyine bajya impaka ibintu bigahita biba muri ubwo buryo nyine butategura uko nyine bambabariye tu avuga nta kibazo atari ko ntazongere icyo gihe rero yasanze kuwa mbere ubwo bari bonkorere dosiye yego ubwo dosiye yanjye yari itarakorwa nari mfunzwe by'agateganyo nyine bitagira dosiye sinzi niba uri kubisobanukirwa yego kuko nibwo bwa mbere mani ninjiye ari aboro wiyumvise umeze ute ubonye inshuti yawe iryamye hasi icyo ni icya mbere wiyumvise ute n'ugeze kuri polisi noneho ushinzwe gukubita no gukomeretsa inshuti yawe wumvaga umeze ute ni ibintu biri kureze ni ibintu nyine byananiye kwakira ubundi ndi umuntu wakira impinduka zose uko zije zibe nziza zibe mbi ndazakira ariko hari ibintu bagiye bavuga ngo utarabona najyaga mvuga ntarabona utaramenye kuri ubu umuntu ukinisha mani ikintu cyamujyana gereza umuntu mba mbona ari umusazi ahubwo yanapfa icyo gihe numvise ari ibintu bya danje ndavuga mbabarire n'ubwo ngiye kuzira icyaha cyo gukubita no gukomeretsa ntabwo nari mbigambiriye kabisa kuko niwe muntu wa mbere ngiye no mu bwana niwe muntu wa mbere nari mvishije amaraso yego undi gusende wa muntu utabaga n'inkoko ntabwo nakwica n'urukwavu nduvunnye akaguru reka ikintu cyose kijemo amaraso ndagihabuka nkigenderana kure numvise ari ibintu bya danje nyine buriya ahubwo bajya bafasha titi bakajya bamwibutsa ibintu bibera ari aboro ntabwo aba ari neza kabisa byonyine gutekereza ko uriya noneho mu bintu by'amanzaganya utateguye ntabwo biba byoroshye kubyakira byibura akagiyeho ku cyaha wakoze wenda wateguye uvuga ati ngiye gukora iki kintu urumva witeguye n'ibihano ariko ntuzabibone bije bikugwiririye yego ahubwo n'abantu baba batekereza gereza wumva ngo uriya muntu ubwira umuntu ngo nakwica nkajya kurya ibigori bamamenye ko atarajyayo ni irihe somo ibyo bintu byose byaguhaye kugendera kuri ikintu cyose cyaguhuza n'amategeko ubu nicyo kintu nanirinda no kurenza ibindi iyo mbonye ari ibintu bigiye kuzamo amategeko nshaka izindi nzira anyuramo izo nzira naba nkizirimo nshaka kabisa wa mugani ni inzira ndende umuntu nyine uraba uri kure iki kiganiro ashaka kumva nyine wa mugani ari ubusazi akavuga ati ni gute ushobora gukubita inshuti yawe ukayikomeretsa kandi kubera umuntu ukunda kubera kuri kumudefanda ubu nanjye ndi kumva nyine ari nka filime ndi kumva none se tukiri aho nyine wenda tutagendeye wenda kuko wenda tutagendeye kuko wenda nyine ari ibintu byaje bitateguye ari uguhubuka mbega tubivuge gutyo yenda nkaba narakubise umuca urumva ntari mfite proof wenda tureke kuba naramukubise kuba nari kumuhanisha ikindi kintu urumva nta nari mfite ariko nanone gukunda umuntu ntabwo bivuze kutagira conscience ku buryo buriya rero ukamubwira sibyo iyo uzaho umugabo urinda urugo rwawe bitangirira mu busore ugomba guca umuco wo kudahana gusa wenda byabaye gutyo si izo nzira nari kubinyuzamo menya ushobora gufuha ntanakwica ko urangiye ko none iyo ngingo yo tuyireke mani biravuna gutereta uzi iyo wateretse ukabona umwana aragukomfirima ukajya kumwe ukabona umuntu aje nk'iyagatera urupa ibyanya atangiye kubiduruvanga ntabwo ari njye wabyanganira ngo bibe zikuri seriye bwana mba ndi seriye ariko nyine gufuha kwanjye kuzamo ubwenge n'imibare ndeba nyine njya gufuha ariko mbona ari ibintu nyine bimaze kuba danje ntabwo mpfa gufuha nyine nka babajama bose ngo niba umuntu asuhuzanyije n'undi oya biba ari ibintu nyine bimaze igihe nagenzuye ntabwo ari ibintu bije gutyo direct cyakora
man reka tugane ku musozo ariko ndagira ngo noneho ubwire cyangwa se ugiye kugenera Mutesi Jolly ubutumwa ashaka kureba iki kiganiro nk'uko wenda azabona n'utuvideo dutoya tuzaba twakase kugira ngo tujye ku mbuga nkoranyambaga ugiye kugenera Jolly ubutumwa ubu nonaho nka Eric ubutumwa ubutumwa bwanjye bwa mbere mana nubwo duheruka no kubona n'ibitendo bye turanabikumbuye tu ikintu cya mbere nyine amenye ko ndi kuvugira abanyarwanda benshi rega ndabizi neza ko bahari benshi ngo hari abafite crush ari benshi man barahari ni benshi ariko bihangane ninge perezida wabo kana nabavugire rero ubutumwa bugere kuri yego ezwira umukuru w'ikintu runaka agezemo bugera kuri bihangane bavugire yego ako nibazanabigira ibidanje bajya bamenya ko perezida ari kandi hari ibikorwa akeneye gukoraho ubutumwa bwanjye namgenera nagara amagambo menshi dukumbuye kongera kubona nyine imishinga ye minini yego kiza yongereye igaragaza kuko n'ubu ntago tuzi ngo Miss East Africa izagaruka ryari izaba ryari oya yongera dukumbuze byibura Mutesi Jolly bya bikorwa byiwe bivugisha abantu man igiye nkunda no kumubona we no kumuvuga buri ako ejo no mara inama yari kamubwira kane ejo n'umujama yakoze man umva ndamwanze ni indera ni kuri zacu TV yego icyo kiganiro bakita ngo iki The Scope The Scope man orambe bugikoranye nagiye kumva baravuze ngo Mutesi Jolly ngo numwe mu bantu ngo twitezeho ngo ubukwe ngo muri uyu mwaka wallahi ubukwe man zacu nahise nyanga kuva umunsi ntago nakongera kwireba Nunze kunumuzaba mani ni wawe baritse kumujyana tubanze dore baraseka wawe baritse kumujyana kandi ndabizi neza uyu mwaka mese ubuse abaye afite sheri ntakabuza yamugira nanjye nzamugira sinzi niba ari we nzagira cyangwa undi ariko nzamugira ubwo bivuze ngo ni urugero mubaye nk'inshuti ku munsi w'ubukwe bwe akavuga ati rero Eric dore ngiye invitation ubukwe butaza dumwe mu bantu bagira umutima ukomeye shana butaka bisa ashaka kamamo n'inshingano buri utari kwishaza sugira ngo wakora ibikomeye bakujya gukora ibintu bikomeye so bakujya kwishaza nta butaha rwose kandi nta n'uwabimenya akunyine urumva ni kwa kundi uvuga uti sha terura ukamushyingura ureba cyakora reka tugane ku musozo rero Eri biragora ko umuntu ashaka kugaragaza amarangamutima ye ampression no kuri kamera abenshi bavanga n'ubugwari abenshi bateye ubundi kucya bivuze yabireka abari bubifate nabi kuvate jambo marese umukuruza ariko bibitse imyaka 8 gusa hari uko ntabibitse wari ubibitse imyaka 8 imyaka 8 irashize ese wari uko ntabibitse ra ako ntabitse cyakora mugani ntako utagize mbwa ku muntu w'umusore narabibitse ariko awishko mwahura nkuko wabimbwiye urifuza kumugaragariza umushinga ndetse no kugira ngo mufatanye cyangwa se abe yagufasha kuba wagera ku nzozi zawe nkuko twabivugaga kare awishko mwazahura kandi niba koko muri iki kiganiro yumva ubusabe bwawe azareke muhure muganire ibyo urukundo ushaka kutavamo oya cyane icyo ngicyo ntago ari cyo priorite kuri njye priorite no guhura nawe ikinyinzi yanyemerera tukajyana friendship yego nibyo rero navugaga azemere umuzahure muganire nkurikije ibyo wambwiye uri umusore ufite inzozi nyinshi ufite naho wifuza kuzagera ko se ubundi arya ura bari ku cyo kibazo ndakikubaza behind wowe nushaka kukimbaza ndakigusubiza man sinzi nyine mu Rwanda ikintu bagendera buriye bagiye gukinisha film ubundi bagendera ku cyo bagiye gukora casting wenda wowe ushobora kuba ufite amakuru ngenda casting ubundi bareba character
bashaka iyo ba creatinze muri filime bakareba koko niba ibyo bashaka muri ubyujuje. Iyo rero bakoze casting bakabona urabishoboye, ushoboye gukina, baragukinisha. So ariko mbere yabwo hari n'igihe ushobora kwatendinga amahugurwa cyangwa se short courses yo gukina filime, nabyo birahari. So ukaba wakwimenyereza gukina, noneho igihe bagukeneye ukaba wakina. Ariko hari n'igihe usanga bagiye gufata abakinnyi abenshi ugasanga nta experience nini bafite mu gukina, ariko bakabakinisha. So rero nawe ubonye nka casting ntari wajya applying. Nose experience se baba bavuga ibari iki ko man hari ibintu nyine ntajya numva tu. Bangiye ndabizi neza. Hari filime nigeze gukina hambabaje ko bitarasohotse. Ntabwo yasohotse. Filime ko bitarasohotse man niyo ya mbere yari ko bari ya mbere bakakanya mu Rwanda. No kurenza izi zose zihari. Ako nyine byarambabaje tu. Nubwo atari kubw'impamvu z'umukirari washoyemo. Man yari filime ya danger. Bro uzi impano ziri hano hanze mu gukina filime. Yego ndazi ni nyinshi. Gupfa turi benshi banabimenye. Yego ubwo bivuze ngo ukene no kuba wajya muri sinema. Ngiye mbizi neza ko ndi umukinnyi wa danger muri filime. Cyakora uko ngiye nawe rero baho nta kintu uzabiharanire rero. Nuvuga ngo iyo ufite inzozi urazicesinga ukagerageza gukurikira za nzozi zawe kugira ngo uzigere. Ndanazifite zanjye. Ndanazifite zanjye. Wowe wanditse man byatani mba mfite n'ibindi bitekerezo, mba mfite n'inkuru zavamo n'ibitabo zavamo n'amafilime menshi. Ubundi zimwe muri gahunda zanjye ubundi mfite abantu kuzagira inzu ya danger nyine itunganya filime ya danger, ariko cyakora ya danger ku buryo twumva nyine za Bollywood, za Hollywood, za Nollywood. Urwo mu Rwanda rwitwa ngo iki? Mu Rwanda ni Hollywood. Hollywood. Yego niko yitwa. Iyo Hollywood rero ninjye ugomba kuyobora bihangane. Ziko ushaka kuyobora ibintu byose. Umwana oya. Ngiye iyo ndebye ibintu biberamo sibyo. Man sinema nyarwanda dufite abana b'abahanga. Dufite abanditsi b'abahanga. Yego cyane. Ako sinzi ahantu bipfira tu. Ako ngiye mba mbona ko umunsi nzabona opportunity. Sinshaka amafaranga menshi, sinshaka ibintu byinshi. Umunsi nzabona ahantu menera. Hari benshi bazasubira kwiga. Aho kantu uvuze kararenze. Ko nyifitiye inzika yo noneho. Yo nzayikora nka beef. Kumane hari abapeti benshi man. Hari filime nakinniyemo urumva. Ako nyuma biza kurangira iyo filime isohotse ntago ndayimentioninga. Biza kurangira isohotse ntayirimo kandi narayikinyemo. Ndi na main actor. Nasugo bagukuyemo gute? Niwe wari main actor bagukuyemo gute? Haje mu mwana wo mu bakire. Bagusimbuje umwana wo mu bakire. Faranga rirakorasha. Rirakora ariko nubwo ryakoze iyo filime yaraferinze kubera orore yanjye bakuyemo. Sure. Nese ubwirwa n'icyo kuyuza kurimo yari gutumbagira. Nuko ari defari igaragara. Kandi singe ngenyine. Sure. Ngiye nayeritse abantu barenze batatu maze gusohoka. Nasharinze abantu babwiye amanye mundebere filime mu mbwire. Ngiye narayibonye ndavuga showe kuba arishaza mfite. Rikanerika abandi bantu kandi bazobereye muri ibi bintu. Ndayisharinga abantu baba expert. Avuga ati filime ahantu yapfiriye yari iryoshye ibintu byose byapfiriye hano. None mpita mbagarurira agaseni kanjye. Yego. Ndayibereka. Avuga ati niki cyabuzemo. Kandi none bamwe mu bantu nayihaye ni abantu batanze kandi aba specialist muri ibintu bya entertainment. Reka tubagaye niba baranabikoze n'ubugwari. Rero man kuva bya ibyo bintu nayisingirishaza ikintu cyitwa sinema nyarwanda. Sinzi impamvu ariko ari akura atajya abijyamo neza. Man ari akuru mama nawe umuntu wabyorganiza fresh. Nawe afite projet ya filme mu minsi iri imbere azabivuga ariko birahari. Ari akuru nawe ndamufana man. Ari akuru n'umukobwa uri seriye. Ngiye mfana abantu bari seriye. Ari akuru hano umuntu uri seriye mfana byatari. Umufana iki we? Ari akuru n'umukobwa wirwanye. Cyakora. Birebye hano yarari za 2015 gusubira aho hasi. Man ukareba n'urwego ariho nta n'imyaka 10 irashira. None nayo ko bavuga ngo
ko ku mbuga nkoranyambaga baba bamuri bubi bamuvugaho iki se? bavuga ngo ahantu akora amafaranga ngo ntabwo ari sawa. Ni hehe se? Mba nk'urugero Nanjye nk'ahantu baba baravuze simpazi. nkubwire, mba nk'urugero Nanjye simpazi. cyangwa ahantu waba utekereza bavuga. Ariko ubu usanga nyine ku mbuga nkoranyambaga bavuga ngo ngo amafaranga ye ngo nta kazi agira ngo kari fixe ngo kazwi ngo amafaranga Ari yakura fixe. he. None se bakeka ko aba ari Nigeria mana ari amafilime yose abagaragamo y'aba Nigeria bazi ko ahemba nk'ayo mu Rwanda. Imana amakurira amafaranga. Urumva bakorera amafaranga amawada atwara icyana hose mana w'umukobwa kurira amafaranga. Kandi okay ubundi niba aho hantu yakura hatizewe bo bagiye bakayakura. Yagora Ko ribitari yamugendaho. wa mugani. Magena bura umuntu ukura amafaranga ahantu hatazamuteranya na leta. Kiye muri inyuma kabisa. Kuko n'ubundi tuyata muri byinshi bidafite umumaro. Abasore tuyata Kandi none tukayata no mu bintu bizaduteranya na leta cyangwa n'Imana. Rero nje kuba wakura ahantu amafaranga atazaguteranya na leta uzarya neza ugakoramo ibikorwa byiza nabo bantu bakayaryaho. Yego. Batakwemera. Ngiye mba nkure inyuma cyane. Ko nanjye niyo gahunda. Buri umunsi nanjye nzabona ngorere mu mafi. Yego. Ayo we. Ntabwo umuntu wumva wakora ukeneye umuntu wamufasha mu mafi agire. Okay, reka dusoze ariko ndasoza nkwibutsa ko ukeneye amafoto meza ukeneye gufotorwa fresh ushaka kujya hariya mu nyubako yo kwa Ndamage muri etage ya 4 ahitwa muri Dodos Image bashaka gufotora neza kabisa ebana image kazi imeze neza kuri Safe Anatole uratanga impano ufite sheri Abe ndagira. Nzabagira. Sharangiye guheza impano yo kujya kubafotoza muri Dodos Image. Akora mu zaman afotora neza man. Fotora neza abantu bataragiye bazagiye. Ako nzajyana yo crash wanjye. Bagende hanicaye ni kuri Uncle's Restaurant vuba ndaza kuza kubereza nimero zo kuri Dodos Image ariko niba uri mu mujyi ushaka kujya hariya kwa Ndamage muri etage ya 4 aho zakorera igihe ubwo nyine barata bahumva hanicaye ni kuri Uncle's Restaurant ni restaurant nziza cyane bateka neza cyane kabisa yuje hano ugenda umeze fresh cyane uhaze bimeze neza ikindi nakwibutsa nuko ushobora kujya ukenera kuba wakontrola business zawe hari system yitwa Paybill rero ni uburyo bwo kugira ngo ukontrole business ya buri kimwe cyose ikinjira gisohoka amafaranga acurujwe ibyo hahombye stock buri kimwe cyose n'umukozi ukora neza kuko byose babishyiramo ubundi bakagufasha kuba ushobora kuba wakontrola business utari mu Rwanda uri hanze y'u Rwanda wibereye mu rugo ibyo byose kandi birashoboka yaba coffee shop ama restaurant ibiki byose birashoboka so Paybill rero ushobora kubahamagara kuri 0788274144 ubundi bakagufasha kugira ngo business yawe imere neza cyane niba ushaka kwamaza ushobora kuba natwe baduhamagara kuri 0788463242 ninjye uzakwitaba niba ukeneye ko uza tukamaza reka ngushimire Eric kuba wampaye ikiganiro ntekereza ko awish ko twazakora ikindi kiganiro turi kumwe na Jory yaba ari date oya biranarenze date yaba ari fora arya bazita ni forum yego cyakora wakoze cyane rero reka ngushimire kandi Nyagasana akomeza ayobora intambwe zawe mu kazi uri gukora ukomeze witeze imbere ndatekereza neza ko na Joy nawe akunda abasore bakora ubwo turara amajoro bro turara amajoro dukora ahubwo niba byumva byumve yego wakoze cyane rero reka ngushimire nawe warebye iki kiganiro ushaka gusiga comment yawe hasi ushaka ufite inkuru ushaka kudusangiza runaka nta kibazo uzanyandikire ku mbuga nkoranyambaga zose ni Leandre Rwanda bifatanye yaba Twitter Instagram Facebook hose ndahari wandikemo Leandre Rwanda uraza kuza kumbona ubundi tugirane ibiganiro yaba ibi twigisha ndetse n'ibituma tumenya ibindi bintu twe tutari tuzi ko abanyarwanda dufite byinshi mu mitwe yacu reka ngushimire cyane rero nitwa Leandre niyo mugabo call me no hate blessings